kiganiro cy'ubushize twabonye ibintu bigera ku 10 bituma amakupure yemereye neza mu rukundo ashwana, ugasanga utandukanye n'umukunzi wawe atari uko umwanga, ukabona umugore cyangwa umugabo wawe mukoze divorce, nyamara udakunze ubuzima bwo kubaho wenyine, ahubwo ari ukubera kimwe muri biriya bintu twavuzeho ubushize. Mu kiganiro cya none tugiye kuvuga ku bintu 15 wakora kugira ngo ugumane n'umukunzi wawe. Niba ufite girlfriend cyangwa boyfriend wawe ukumva kunyuze ushaka umwazagirana kure cyane mu rukundo rwanyu, washyira mu bikorwa ibintu tugiye kubabwira nk'uko byakozweho ubushakashatsi, aho usanga 99% by'amakupure yabanye neza mu rukundo rwabo bakora ibi. Ndetse relationship hagati y'umugore n'umugabo babana ikaba imeze neza nk'igihe bari bagiteretana bakiri bato. 15 things that keep a marriage and lovers bond tight together. Abakundana bagahora bibumbiye hamwe nk'ipfundo, urushako rwabo rukarama karamata. First of all, ugomba kugira uti my wife or my husband is my best friend. Ugomba kuba uzi neza ukanaverifya niba umugore cyangwa umugabo wawe ari we nshuti yawe y'akataraboneka, ari we nshuti yawe y'agatangaza kurusha izindi zose ufite mu buzima bwawe, umufatanyabikorwa, umujyanama, umuterankunga, mbese byose kuri wowe inshuti magara mwanwanya. Mu gihe waba ufite umukunzi muteretana, boyfriend cyangwa girlfriend, ukabona uramukemanga utamwizera ngo nyuma y'iby'urukundo n'amarangamutima yarwo, ukabona rwose atakubera inshuti iruta izindi, umujyanama mukuru, umufatanyabikorwa n'ibindi byinshi, nyine inshuti nyanshuti yagufasha. Mu gihe ubona atari uwo muntu ubivemo burundu utazuyaje kuko nimwazagirana kure, cyangwa mwazanashakana mugashwana kuko utamwizera mu bushobozi inshuti iruta izindi, the best friend iba yujuje, cyangwa nyine mukigumanira gutyo bitewe n'inyungu bifitemo, gusa ariko ubizi ko your relationship is not guaranteed. Umugore cyangwa umugabo wanjye niwe uzi ubwenge, ufite n'ibitekerezo nkeneye kurusha abandi, niwe mwiza kurusha abandi, niwe ufite amafaranga nkeneye kurusha abandi, byose kibasumba. It's so much better when you get the one. She amount to probably like a million of the other ones. I think when you know, she's the one. Aya ni amagambo ASAP Rocky aherutse kuvuga ku mukunzi we akaba n'umugore we Rihanna. Ngenekereje mu Kinyarwanda yagiraga ati biba ari byiza kurushaho iyo ufite umwe, angana ahari birashoboka kuba andutira miliyoni y'abandi. Ndakeka niba mubizi murabizi, niwe umwe rukumbi. Ni amagambo yakoze ku mutima abafana babo bayateraho comment nyinshi cyane, bagira bati they have a lot in common, they have been inseparable, the best friends ever. Uretse kuba bakundana as lovers, bakanabyarana as married couple, n'urugero rw'inshuti magara guhera kera bataranakundana. Bisanzuranaho ni byinshi bahuriyeho n'indatandukanye. Ubushakashatsi bwa vuba aha bwakozwe ku bagabo bagera kuri 400 batandukanye n'abagore babo, bugaragaza ko abo bagabo bose ari 400 mbere yuko bakora divorce bari barahagaritse kuba inshuti n'abagore babo. Hari umukobwa muto w'imyaka 17 witwa Patricia, yarimo atanga ubuhamya uburyo yatandukanye n'umuhungu bakundana, agisha n'inama. Yarimo avugana ikiniga n'ubwoba n'agatambaro mu maso yihanagura amarira, agira ati our first date was very romantic and unforgettable. We went to dinner but we never tasted the food. We were so enraptured with each other. We talked for hours and lost all track of time. I felt I had known him all of my life. I was awake almost all night thinking about him. Ngenekereje mu Kinyarwanda yagiraga ati dutangiye guteretana bwa mbere byari by'igikundiro kandi ntibizibagirana. Twajyanaga gufata ifunguro rya nimugoroba ariko ntabwo twitaga ku biryo, twari ndatandukanye. Twaganiraga amasaha menshi tukibagirwa n'igihe. Muri nge numvaga nari nsanzwe muzi mu buzima bwanjye bwose, nakangukaga amajoro hafi yose nkamutekerezaho. Patricia akomeza agira ati we continued to date over the months. I had numerous relationships with men, but this one was different. We both knew from the beginning. When John finally asked me to marry him, our wedding was inevitable. In the beginning, our marriage was much like our courtship. We shared everything and considered ourselves as best friends. We shared everything and considered ourselves best friends. We shared things we would not tell anyone else. Twakomeje guteretana amezi make. Mbere yaho nari nakundanye n'abandi basore batandukanye, ariko yiwe yaratandukanye. Twembi twari tubizi guhera mu ntangiriro. Igihe John yansaba ko dushyingiranwa, ubukwe bwacu bwarinda kumirwa. Mu ntangiriro z'urushako rwacu byasaga neza nk'igihe twari tugiteretana. Twasangiraga buri kimwe dufatana nk'inshuti magara. Twasangiraga ibintu tutabwira wundi wari we wese. Nyuma y'uko ubucuti bwabo buhagaze, ntawongeye kuvugisha undi. Ntabwo bongeye gukundana. Bigaragare ko ubucuti butabayeho, urukundo narwo ntirwabaho, cyangwa se niyo rwabaho ntirwarama.
Ikintu cya kabiri ugomba kubahiriza kugira ngo bond iri hagati yawe n'umukunzi wawe ikomere, gukunda umugore cyangwa umugabo wawe nk'umuntu uko ari. I like my wife or husband as a person. Umugore yagomba kumenya ko umugabo yari umuntu atari ushobora byose, kandi umugabo nawe yagomba kuba azi neza ko umugore we atari intungane. Ubwo buri umwe akabikundira mugenzi we. Umusore n'inkumi batangiranye urugendo rwo gukundana bya nyabyo bagapanga n'umushinga wo kuzabana, baba bagomba kuzirikana ko buri umwe muri bo hari aho agira intege nkeya n'amakosa yawe atari na make nyine nk'ikiremwa muntu. Utazatungurwa no kubona kanaka mukundana yakoze ikosa utiyumvishaga ko yakora bitewe n'impamvu zitamuturutseho cyangwa bitewe n'intege nke ze. Ukazirikana ko umubano mufitanye ari uw'agaciro ntagereranywa gusumba two dufitiye abantu bakora. Icya gatatu nuko mwembi mukundana mugomba kumenya ko marriage is a long term compromise. Mu gihe wowe musore uca bugufi ugatera ivi upropose umukobwa wandi ko mwazabana rwose wicishije bugufi n'ikinyabupfura cyinshi, yego ni byiza cyane ndetse n'iby'igikundiro, ariko umenye ko umukobwa usaba kuzabana uri kumusaba kubana ubuzima bwanyu bwose. Ntabwo uri kumukinisha ndetse nta nubwo uri kumusaba kuzifatanya nawe mu kirori cy'ubukwe yaguhagaze iruhande gusa, nta nubwo uba musabye kuba muri gusangira ibyishimo muri iyo minsi mu kwezi kwa buki, yewe nta nubwo umusabye ngo murane amajoro make cyangwa kukubyarira abana runaka gusa, ahubwo umusabye ikintu gikomeye cyo kuzamarana ubuzima bwanyu bwose, mugacana muri byose akaba byose kuri wowe. Kandi nawe mukobwa mu gihe wabyemeye ugafataho umwanzuro wo kuzajya mu rukiko ukamanika akaboko ukabirahirira, ukwiye kuzirikana ko ibintu wemereye umugabo wawe imbere y'Imana n'abantu ko uzabikora ubuzima bwawe bwose, muri situwasiyo zose uba wakiriye inshingano zikomeye ndetse zisaba n'ubwitange. Marriage is a sacred bond. Kumva ko urushako ubukwe ari ikintu gitagatifu ni rimwe mu yandi masakaramento, ikintu cyo kubahwa cyahawe umugisha. Iyo myumvire nicyo kintu cya kane gituma married couple idatandukana, kandi koko icyafatanyijwe n'Imana ntawagitandukanya. Shared aims and purpose. Gusangira intumbero, imigambi n'intego z'ejo hazaza ni ikintu cya gatanu mu 15 bituma abakundana bishyize hamwe badashobora gutandukana, kabone naho haba hari ikintu mutumvikanaho. Kuba mufite cyangwa mufatanyije projet runaka bituma nyuma y'iby'urukundo muba muri kumwe mu kazi ndetse no muri evaluation y'imishinga yanyu. Iyo bimeze gutyo, igihangayikishije umwe nicyo kiba gihangayikishije undi. Intsinzi ikaba iya bombi bakayiselebrira hamwe ku kigero cy'ibyimvo bingana. Kunyurana muri byose icyarimwe, bagarukira muri mood y'urukundo icyarimwe, mbese nka kwa kundi izuba rirasira ahantu hamwe rigasubiraho rirengera hamwe hahoraho. Uruziga rw'ubuzima bari kumwe ubuziraherezo. My wife or husband is more and more interesting. Ikindi kintu cya gatandatu ugomba gukora kugira ngo urambane n'uwo ukunda no kumva ko umugore wawe cyangwa umugabo wawe ashimishije, akunyuze, akuryoheye, ugahora uri interested muri we. Yaba inkuru akubarira, amagambo avuga ukumva arakuryoheye, imikino agushoramo y'urukundo akaba nta kindi kintu wayigereranya nacyo mu buzima. Ibyo bituma yumva ari we muntu mu buzima umwumva kandi yiyumvamo kurusha abandi. He or she will stay by your side forever. I want relationship to succeed. Nkuko tubizi ibyiza biraharanirwa, sometimes bikanagorana kugira ngo bigereho. Bigasaba kwihangana icyarimwe, ukotana cyane, ubirwanira intambara. Urukundo narwo ni rwiza cyane muri relationship. So kugira ngo umubano mwiza hagati y'abakundana uhame forever, bisaba kubiharanira. Kuba hari wabirwaniye nk'ikintu cya karindwi gikorwa kugira ngo bond iri hagati y'ababana y'abakundana idacika. A long-lasting marriage is important for social stability. Ikintu cya munani cyakwemeza ko ugomba kugumana n'umugore wawe cyangwa umugabo wawe nuko iterambere rya muntu rigirwamo uruhare n'urushako rwe. Umutuzo hamwe n'umurongo ngenderwaho udatana, icyerekezo wabarebamo n'umukunzi we kidahinduka, bityo iterambere ririhuta kandi ntirihungabane. Financial and social stability. We enjoy being together. Twishimira kuba turi kumwe, biratunezeza. Icyo ni ikintu cya 9 abakundana cyangwa ababana bagomba kwimakaza mu mibanire yabo. Haba hari ikirori mugasohokana, anniversary n'ubukwe mujyanamo mukaba muri kumwe. Every celebration, celebrate together. I'm proud of my wife or husband achievement. Ntewe gashema n'ibyo umugabo cyangwa umugore wanjye yagezeho. Hari imvugo yigira iti umugore niwe uba uri inyuma y'intsinzi y'umugabo we, umugabo niwe uba uri inyuma y'intsinzi y'umugore we. Hari ngibyo sinzi niba bivuga, ariko uko byagenda kose aba birimo.
Iki ni ikintu cya 10 mu 15 bituma aba bana biyumvanamo nk'abafatanyabikorwa, umwe akaba umuterankunga n'umujyanama mukuru wundi, ibyo bakabikora ubuziraherezo. We share our life philosophy. Dusangiye imyumvire, uburyo tubonamo ibintu n'uburyo tubifata, imyizerere, imitekerereze n'inyurabwenge. Ibyo byose kuba abakundana cyangwa abana nk'umugore n'umugabo babibona cyangwa babyumva kimwe ni ikintu cya 11 gituma babana ubuzima bwabo bwose bishimye. We agree on sexual issue. Kwemeranya no kumvikana ku bijyanye n'imibonano mpuzabitsina n'izindi gahunda zerekeranye nayo ni ikintu cya 12 cy'ingenzi muri 15 mu mibanire y'umugore n'umugabo cyangwa abakundana. Ni ryari, ni hehe, ni gute, ku kihe kigero, biciye mu zihe nzira dukoramo imibonano mpuzabitsina. We agree on how and when to be caring to each other. Kumvikana igihe n'uburyo buri umwe yaba agomba kwita ku wundi ni ikintu cya 13 mu bintu 15 bituma couple ikundana ubuziraherezo. Care. I trust my wife or husband. Kwizerana. Umugabo ati nizera umugore wanjye 100%. Umugore nawe ati nizera umugabo wanjye ko byagenda kose. Iki nicyo kintu kibanziriza icyanyuma mu bintu 15 bituma relationship cyangwa marriage iramba ubuziraherezo. Yego turi abantu ariko hatabayeho kwizerana abantu ntibakorana as team, ntibagira ikintu cy'ubufatanye hagati yabo. Shared goals and interest. Gusangira intego hamwe no kwishimisha nicyo kintu cya nyuma mu bintu 15 twabonye bituma igihuza abakundana gikomera ku buryo ntawe batandukanye. Mu kiganiro cy'ubutaha tuzavuga indangagaciro nziza ugomba kwimakaza hagati yawe n'umukunzi wawe kugira ngo hatagira kidobyayiza hagati y'umubano wanyu, ndetse tuzavuga na kirazira mugomba kudakinisha na gato niba mushaka gusigasira urukundo n'umubano mwiza hagati yanyu, mukagumana ubuziraherezo ariko munishimye. Ibyo bigashimangira umubano mwiza n'urukundo mufitanye hagati yanyu ndetse n'abo mu miryango yanyu, inshuti n'abavandimwe bakabibashimira. This is Rise Film Entertainment. Nitwa Manzi Edouard. Wakora subscribe niba utarabikora, tukazabana mu kiganiro cy'ubutaha. Bye bye.